muraho neza ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mudukurikirana umwiherero ahantu hagiye hatandukanye wowe wakoze subscribe ndagushimiye cyane imana iguhe umugisha nawe utarayikora ntugende utayikoze ukande subscribe nurangiza gukanda subscribe ubundi ukande ku nzogera kugira ngo igihe cyose dushyizeho video nshyashya ujye uyireba mu wa mbere Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amabara cyangwa se imico y'abantu ugendeye ku mabara bakunda. Amabara y'imyenda agira ubusobanuro butandukanye hakurikijwe umuco n'ibindi. Ariko muri rusange hariho aho usanga ubusobanuro buhura. Niba rero wajya gukunda ibara runaka utazi icyo risobanuye, tugiye kukugezaho ubusobanuro butuma urushaho gukunda iryo bara. Tugiye guhera ku ibara rya mbere ari ryo ibara ry'umweru. Iri bara risobanura ko umuntu ari umweru kandi aberwa ndetse rikongera rigahuzwa n'umucyo. Iri bara ryambarwa igihe umuntu yumva atuje kandi afite amahoro y'umutima. Ibara ry'umutuku ni ibara ryibutsa cyangwa se ni ibara ribyutsa ibyiyumviro n'amarangamutima rikaba ryerekana imbaraga cyangwa se ubushake bukomeye ndetse n'urukundo abantu bakunda kwambara imyenda y'umutuku baba ari abantu baharanira cyangwa se bafite intego abantu batava kwizima bagira amarangamutima yihuse bigirira icyizere mbese ni abantu batajya bacika intege Ibara ry'ubururu niryo tugezeho. Iri bara ry'ubururu rero rituma umuntu arushaho gutuza. Ngo ni ibara ry'umutuzo, ni ibara ry'urukundo rwabawe ndetse no kubitaho. Ngo abantu bakunda kwambara imyenda y'ubururu bwerurutse, bresiyeri, bakunda kuba bazi guhanga. Ndetse bazi no gutekereza cyane. Nyamara ngo bakunda kwambara ubururu bwijimye aribwo brefonse bakunda kuba ari abahanga bigenga kandi bita ku nshingano zabo. Ibara ry'iroza ngo ni ibara risobanura umucyo rikaba ryerekana isuku. Iri bara kandi ngo riri romantike ni ibara ry'urukundo. Akaba ariyo mpamvu bavuga ko abakobwa bambaye ibara ry'iroza baba bakurura ababareba. Ibara ry'umuhondo, iri bara ry'umuhondo ryerekana ibyishimo, icyizere, umubano, ubuvandimwe ndetse n'andi marangamutima meza yose. Abantu bakunda kwambara imyenda y'umuhondo baba ari abantu bashimishije kandi bashimisha n'abandi, baba bazi gukora kandi bazi guhangana n'ibibagora. Ni abantu bakunda ibara ry'umuhondo kandi ngo baba bifuza kunezerwa ndetse bazi no kubiharanira. Ibara rya orange, iri bara rikurura amaso cyane. Rimwe umuntu yambara bakavuga bati arahise. Iri bara rero ryerekana umuntu uharanira kugera ku ntego ze, ushaka gukurura amaso y'abantu. Umuntu ukunda kwambara imyenda ya orange abazi gukora, afite ubushobozi. Uyu muntu kandi aba yigenga, ari umunyamwete kandi afite gahunda mu byo akora byose, ku buryo kenshi arusha abandi. Uyu muntu kandi ahanga udushya akanabikorana imbaraga. Ibara ry'icyatsi, iri bara ry'icyatsi rijyanye n'ibidukikije. Ku bw'iyo mpamvu rero rikaba ritera ibyiyumviro byo gukiza indwara cyangwa se n'ibindi. Iri bara ry'icyatsi kandi ryerekana amahirwe ndetse n'ubwumvikane. Ibara ry'umukara, ibara ry'umukara ni ibara rikomeye cyane, ryerekana kuberwa, ubukire, ubutegetsi n'imbaraga. Umuntu ukunda kwambara imyenda y'umukara aba ari umuntu uzi kwicunga we ubwe kandi ngabasha gutegeka. Iri bara ryerekana kandi umuntu wubaha abandi kandi akaniyubaha nawe ubwe.
nyamara ngo iri bara rishobora no kwerekana agahinda, kwiheba ndetse n'ibindi bibi byose. Nubwo kwambara amabara menshi bigezweho, ntibibujije ko wakomeza kujyanisha amabara wambara ukurikije uko ukunda ndetse n'ubusobanuro bwayo. Ngira ngo urasobanukiwe igisobanuro cy'ibara ukunda. Ese ukunda irihe bara? Ubimbwire muri komenti, hanyuma nurangiza umbwire uti ibara nkunda nasanze neza neza ubusobanuro bwabyo bihuye. Wakoze kubana nanjye kandi mbashimira ubwitange umuhora mungaragariza ko igihe cyose muba muri kumwe nanjye munyereka yuko ibyo nkora muba mubyishimiye. Nimwe muntera courage, nimwe mumpa imbaraga, ndabashimiye cyane. Niba wakunze video uyisangize n'abandi kugira ngo nabo bajye bambara amabara basobanukiwe neza n'icyo